baravuga ngo biryana biryoshye. Oya, ntago ari byo gusa. Urusenda ni ingenzi cyane ku muntu uwo ari we wese. Urusenda iyo wabuze apeti ruragufasha cyane iyo urwitayeho kandi ukarurya mu rugero. Hari ukuntu uteka ibiryo, wamara guteka ibiryo wabikoza mu kanwa, wamara kubyumva neza ukumva ibyo biryo birakubihiye, ukumva nta peti ubifitiye. Aho ngaho rero niho urusenda ruzira, rukaza kugukorera icyo waguze. Urusenda urarukaranga neza, urunguru urwo ari rwo rwose, yaba piripiri, cyane piripiri, hanyuma ukarukaranga ugashyiramo amavuta ahagije, ugashya neza, noneho ugahindura ibara. Rero ari amavuta yivanze n'urusenda ukayashyiramo ahantu mu kantu kameze neza gafite isuku nk'uko ubona kano kameze, hanyuma ukajya wowe utonyangiriza ku biryo ugiye kurya wavanzemo n'akunyu gake cyane. Ibyo bintu birafasha cyane ku buryo isahani wariye kwihagurukaho biba ikibazo, kandi mu kanya wari umeze nabi, apeti yanze kandi ushonje. Urusenda ni ingenzi cyane ku buryo iyo umaze igihe utarubona hari ikibazo uba wifitiye muri wowe, ku buryo biba ngombwa yuko urubona hafi. Urusenda ni rwiza cyane kandi runagira ingaruka iyo waruriye ukarenza urugero. Nyuma iyo umaze kururya, kwa kundi uba wishimiye kururya, apeti yabaye nyinshi, wariye rwinshi cyane. Hari izigaragara vuba cyane, hari n'izigaragara bitinze, rero ni ukururya mu rugero. Ngayo nguko abatagira apeti yabonetse. Murabibona rero twageze kwa Aisho Speed. Aisho Speed aherutse mu Rwanda vuba ahangaha. Aisho Speed ni umusore ukina ibintu bijyanye n'ubuzima bw'ako kanya, ubuzima buriho, atari babandi beditinga. Ni umuntu ukina live ibintu biba ku kanya, kandi noneho ikintu afite mu mpano ye ni ukuzenguruka Afurika yose uko ingana. Ashobora no kuzazenguruka isi, kuko ni umuntu washoye ibyo yashoyemo abizi neza ko birimo akantu. Ubu tuvugana mwabonye yuko yageze muri miliyoni 50 z'abiyandikishije kuri channel ye, byo bita aba subscribers. Aisho Speed yamaze kuzuza ibihumbi miliyoni 50 kuri channel ye ejo bundi kuri 21 ku itariki y'amavuko ari muri Nigeria. Uyu Aisho Speed arakora cyane ku buryo icyo guhagarara cyo ntago kimurimo. Yitwa Aisho Speed, arabereka byo umuvuduko niko yitwa, arabubereka pe. Ubu ngubu Aisho Speed akakanya tuvugana ari live mu bindi bihugu byo muri Afurika niyo akizengurukamo. Amaze kuzenguruka ibihugu byinshi. Ni ukuvuga ngo rero muri iyi minsi yarishimye cyane kuba yarujuje miliyoni 50 byaba musubscribinga kuri channel ye, kandi noneho uwo munsi yujuje ari nabwo yagize isabukuru. Byaramunejeje cyane, ahamagara abavandimwe, ahamagara inshuti, nabo baramuvugisha bamwifuriza isabukuru nziza, bamuha congratulation. Aisho Speed uyu muhungu rwose ibyo akora arabizi neza, yashoye ahantu hanyaho, ntago ari ibintu ashakisha. Icyo ari cyo cyose aragikora ari kumwe n'abasore be baba bamugaragiye, abamufata amavideo, abamufatira umutekano we, bamwitaho umunsi ku munsi kugira ngo hatagira umuhotera, kuko aba akurikiwe n'abantu benshi, kandi noneho buri wese ashaka kumwegera, ashaka kumukoraho. Nibwo rero hazamo nyine na wa mutekano. Ibya Aisho Speed nitwabivuga ngo tubirangize kuko ni birebire, ahubwo reka turebere hamwe uburyo iyi si kugarijwe n'ibintu by'ibyorezo. Urabona nk'imvura muri iyi si iragwa ikangiza ibintu byinshi, niyo mpamvu hazamo kuburira buri wese kugira ngo yirinde ibintu bijyanye n'iki kirere cyacu
niba ari inzu uyubake, uyisakare neza, uyizirike igisenge ku buryo inzu iba imeze neza. Urabona ahantu imvura yaguye ari nyinshi, hatari ibyo bidukikije, hari ibintu byangirika byinshi, harimo n'abantu. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu hazamo no kuba waburirwa kugira ngo ibintu bitazakugwirira, kandi ari ngombwa ko wabikoze mbere, bikazaza wenda ari impanuka ariko waragerageje. Niyo mpamvu haziramo no kuba haboneka uburyo nk'ubu ngubu kukubwira uko wagenza, uko wakora ukirinda ibyorezo biturutse ku kirere, ikintu utateguye. Ibi ni ibintu biza bigwiriye umuntu. Rero meteo n'abantu bashinzwe iteganyagihe bagerageza kuburira umuntu, bakamubwira ibishoboka byose, bakamuha ubutumwa ati irinde icyorezo kijyanye n'imvura, imiyaga se isenya, urwane n'ubuzima bwawe, zirika igisenge cy'inzu.